ndabashubije bakurikiye umuryango TV gendi Joseph akuzwe umuremyi nkuko bisanzwe mbifuriza umunsi mwiza aho muri hose haramutsakazuba haramutse umucyo umusore turi kumwe yitwayiza abayo William amakuru amakuru ni meza rwama mu rugo ah turamenyereye ashize igihe kirekire tumaze kubimenyera kuba mu rugo ni bisanzwe dore natwe twashyizemo metro yaje katiyonje hey metero ni ngombwa kuko tugomba kwirinda. Izabayo yavuzwe mu binyamakuru mu minsi yashize yavuzwe kuri dosiye ikomeye ahubwo ntazi uburyo yaba ari hano hanze ariko ari budusobanurire. William yavuzweho kuba yarafashe abakobwa babiri ku ngufu bavukana sibyo? Yego. Harimo n'umwe udagejeje imyaka nicyo cyashinjwaga yafunzwe n'ubugenzacyaha afungwa tariki 30 z'ukwa gatatu bakora iperereza ariko ibyavuye mu iperereza nibyo ngirango aze kugaruka nk'inshinganiro za media abantu bari banditse ko yafunzwe twagombaga no gukurikirana ese yararekuwe byagenze gute William ubundi izabayo ni muntu ki izabayo no musore utararushinga nyine ukiga amashuri kuko niga muri yora mu ishami rya medicine ariko muri catch up program kuko bavuye igitwe ngira ngo iyo nkuru abantu benshi bayizeho gato muri ba banyeshuri igitwe hafunga uri muri barya bahise baza kwiga hano wageze hano muryango mu kwa karindwi kuri 24 niba nibuka neza ku mwaka ushize uri kwiga muri kintu ugeze hehe gacho program yacu twari twayirangije ari hasigaye gukora ikizamini cya nyuma bise comprehensive exam ndakeka covid yageze mu Rwanda bazana ibintu byo guhagarika amasomo n'iki aburaga icyumweru ngo dukore icyo kizamini kuba amasomo yarahagaze dutegereje icyo kizamini iyo gikora muzahita mujya mu wakangahe nitugikora tuzahita dutangira umwaka wa kane ubwo ni doktora ya kabiri ubwo mwakiriho nk'imyaka ingahe ugereranyije yenda ngaho mwiganye bize mu buryo buri normal nta bibazo birimo bararangije barangije umwaka ushize ubwo abize medicine nabo barangije umwaka ushize ubucumbitse hese ntabwo mvuka ibutaro of course kuko mu rugo ni Musanze cumbitse mu murenge wa Tumba icyarwa umudugudu ni gasenge naho ngaho hanyuma dosiye yawe yari ihagaze iti yari irimo iki dosiye yanjye yari ikomeye kuko urumva icyaha nashinjwaga ni ugusambanya umwana utarugeze imyaka y'ubukure impamvu mwita umwiza nicyo cyari icyaha ariko nyine abantu babibonye ngo babiri iki ariko bari babiri turi kumwe bisanzwe kuko bari abaturanyi bisanzwe ariko nyine tugeze mu mategeko hakoze amategeko basanga umwe ni mukuru so urumva nagomba gushinjwa mutoya hari ku itariki ya 30 wanafunzweho nimugoroba urumva byabaye nko mu masaha 9 n'igice hafi saa 10 z'umugoroba nimugoroba rero nko mu masaha 12 n'igice nibwo nagejejwe muri sitasiyo ya polisi byagenze gute uwo munsi ku itariki ya 30 byagenze gute narazindutse mu rugo abaturanyi yenda baraza bigenda byagenze umunsi wose umunsi ugeze kuri buri gato kenshi uwo munsi biragorana kwibagirwa kubera ko nawubajijweho kenshi cyane ndabyibuka urabona muri iki gihe ari ukuntu umuntu anaryama anakerewe kubera ko wenda yaryamye ku manywa cyane bituma wenda agera nijoro cyane naryamye nka saa sita cyangwa saa saba hagati ya saa sita na saa saba z'ijoro ndabyuka nka zo kuri 29 ndabyuka ndakanguka nka saa mbiri gutyo njya muri dushe ndoga iyo mbyutse mu gitondo kenshi muri ibi bihe twari twitegura icyo kizamini ntitwagikora so umuntu agakomeza kwibutsa gusoma ndabyuka nsoma igitabo ndakibuka n'icya fiziyoloji nari ndimo kwisomera bigeze nka saa yine n'igice gutyo abasore tubana barambwira ati
Okay, turiye ko twaje guha ibintu byo kurya. Twa dufite gahunda yo kujya guhaha, tujya guhaha bisanzwe. Dakika twaragiye dutindaho gatoya twagarutse nko mu masaha 6 n'igice. Na kuroga ubigipanga ubamo ni ufatye ibyo byose ba muri ghetto. Ah, ba muri ghetto. Hanyuma ariko ni igipangu kirimo. Ariko ni igipangu kirimo andi mageto sanze. Ahangaye. Nk'arindwi gutyo. Abo bakubwirwa mujye guhaha nabo mubana muri icyo gipangu. Nabo tubana mu gipangu muri iki gihe kubera ibintu byo kuba twese twicaye. Harimo abasore tubana bamwe bakora akazi gasanzwe batiga babiri undi umwe turigana. So rero hari ukuntu twavuze ati ntabwo umwe ajya resitora undi agateka reka dutekere hamwe n'ubundi twirirwanga. So ni muri urwo rwego twagiye guhaha gutyo. Tugaruka nka saa sita n'igice turaza. So hari umwe wari wasigaye badutekeye bisanzwe turaza turarya. So buri muntu yagombaga kuruhuka kuko twari twakoze ingendo gatoya, ariko buri wese ubona adashaka kuvugana n'undi cyane, buri wese ashaka kujya kuruhuka kuko byari bigeze nko mu masaha 8 hafi aho. So muri icyo gihe rero nanjye ubwo nahise mfata umwanya ndavuga reka nduhukeho gatoya. So muri icyo gihe nari nduhutse. So nibwo abo bana kubera ko bari basanzwe bagenda mu rugo abo bakobwa, kuko twigeze guturana mu minsi yari yashize gatoya, twari duturanye inzu ku nzu muri icyo gipangu. Nanone barahabaga rero inzu ku nzu, umuryango ku muryango. So twari tumenyeranye rero. Basubiye ku ishuri bwo icyo gihe ni mu mezi ya mbere nko mu kwa 12 mu kwa mbere, abo banyeshuri bahari kuko abo bana biga muri segonderi. Nanone ubwo basubiye ku ishuri wari mukuru arimo wakangaye mu wa gatandatu ari kurangiza ari mu wa kabiri segonde baravukana. Baravukana. Ubwo bigeze aho basubiye ku ishuri, umusaza wabo wenda ashobora kuba yaragize ikibazo wenda cyo kwishyura iyo nzu yabagamo. Yimukira hanze y'igipangu gatoya, ni muri metero nkeya nka 50 cyangwa 40 gutyo. Ubwo rero n'ubundi kubera ko baje basanga wenda icyo gipangu wenda nta bantu babamo, wenda bamenyeranye nabo cyangwa wenda nta babamo, kuko ntabwo nkigendamo cyane njyewe icyo cyabo. So hari ukuntu bazaga rero mu gipangu iwacu bari basanzwe kubera bahabaye igihe tumenyeranye. Sinanjye gusa bazaga kureba, bashoboraga kuza kureba n'undi muntu mu gipangu bisanzwe ko ni benshi bari baziranye. Bari basanzwe baza rero muri ayo masaha urumva ya 8 nibwo umwe yampamagaye kuri fone umukuru arambwira turumva twagera aho ngaho. Ndavuga nta ribi barahagera, bari baje kureba filime ukuntu banazitwara wenda bakazirebera iwabo kuri mashine. So ndababwira ndahari muhagere gatoya, urumva nari hari yageze igihe cyo kuruhuka mu masaha ya nyuma ya saa sita. So barahageze rero muri ako kanya, so ndabakira. So ikintu rero abantu benshi baje kugiraho ikibazo ngo bagereze mu cyumba gute, so urumva abantu ntabwo babyumva. Ariko abantu bamenyereye inzu abanyeshuri babamo ntabwo ari igitangaza, bo barabyumva. So icyumba na saro, so ikisaro aya saro nyine ubusanga icyumba cy'abaye nka saro habamo iki se? Usanga wenda harimo gaz utekeraho. Ndavuga wivuga gusanga iwawe harimo iwanjye harimo gaze nkoresha ndi guteka, hakaza ibikoresho nyine byo mu gikoni, ugasanga n'inkweto niho zishira, ibiki utuntu turi aho wenda n'ijerekani utuntu wiyambaza mu buzima busanzwe. Ntabwo ari yasaba bango niho kujyamo abashyitsi. Akenshi usanga icyumba ariho wakwicara bakabakorana byose. Nuko abana baje bagiye mu cyumba. Abana baje rero nk'ibisanzwe nk'uko abashyitsi bose umushyitsi ugize ubwo nkwicaza mu cyumba. Sinzi niba ni icyumba nyine kubera ko niho urara. So rero baraje ndabakira. So hari intebe imwe, intebe imwe nicaraho iyo ndi kwiga. So intebe imwe yicaraho uwo mutoya. So undi yicara ku buriri. So nanjye ndahicara mfungura mashini. Uwo mutoya we nta nubwo yari yitaye kuri filime cyane, yarafashe fone yanjye ari kuri Facebook. So nibyo yari ari gukora. So rero ntabwo navuga ko haciyemo n'iminota myinshi,
ashobora kuba yaraciye muri nk'iminota hagati ya 20 na 30 ntabwo yari yashize igihe so umusaza waraza so urumva urugi rwo muryango rwari rufunguye urwo rujya ku cyumba na rwo rufunguye so umusaza we yaje adakomanze nyine kandi yari yafunguye araza adakomanze urumva umuntu mubonye ya nubwo hafunguye ahantu hafunguye abanyarwanda tumenyere ko umuntu byibura akomanga akabateguza ko agiye kwinjira nubwo haba hafunguye hanze hari akinze oya yari yafunguye nuko nta muryango n'umwe arushye nta muryango n'umwe arushye so nta n'uwari wegetseho byibura ngo umuntu asunike urugi yumve ko arusunitse hari yafunguye rero aturuka hanze arinjira urumva tubona ahagaze ku cyumba nyine ku muryango so urumva umuntu winjiye gutyo buri wese ahise atangara turarebana gutya amasegonda yenda nk'icumi simbize akanya karimo ko guceceka nyine abantu batunguwe so yari afite icumu hini inkoni oya nta kintu mu ntoki niba nibuka neza ashobora kuba ari fone yari afashe nta kintu yari afite mu maso wabonaga afite amahane agahinda uburakari iki sinzi na facial expression ntabwo navuga ngo nayo kuyirebaho iyawe se yari irimo iki iyanjye simbize ariko ibyo aribyo byose wandebe ku ruhande hari irimo gutungurwa so kubona umuntu yinjiye gutya adakomanze so wibazaga kubera iki turahagarara gutya turarebana amasegonda make arangiye bashiki bari bameze gutya so bari batunguwe urumva ni abana batoya kubona umusaza wabashe gutyo bagize ubwoba basa n'abagize ubwoba mo ikikango so arangije ahita mu kurebana gutyo ahita akurura urubona urufunguzo rwari rurimo imbere ku rugi rwo mu cyumba kandi urumva niyokote yari ahagazeho yinjira ntabwo yari yinjiye mu cyumba neza yari yinjiye ahagarara nko ku muryango kuri urwo rugi arangije ahita akuramo urufunguzo ahita akurura urugi arafunga so nta kintu yatuvugishije ntiyadusuhuje ntiyagize ati arafunga aragenda afata n'urufunguzo rwari ruri mu rugi rw'imbere nyine ku muryango narwo ararufata arafunga so ubwo hasigaye ari ukwibaza agiye gukora iki ntadusuhuje ntagize ati arasohotse so turavuga wenda agiye guhamagara abaturanyi se iki so ariko urumva no kuba yahamagara wenda ubuyobozi byari birimo ariko njye numvaga bitari bugeraho ngaho ariko nyine umukobwa umwe yaravuze ati menya agiye guhamagara polisi ndavuga umutoya umukuru ashobora yarabitekereje avuga se niba afunze gutya ashobora kuba agiye guhamagara na polisi nta wamenya ati rimwe na rimwe ntabwo ari umuntu woroshye mu kuntu iyo akomeje ibintu ntabwo biba ari byiza ese ngarutse inyuma gato abo bakobwa babana na musaza we gusa babana na musaza we gusa uretse ko atari nabo babiri bonyine hari abandi babiri bari basigaye mu rugo bakora iki se ni umunyeshuri ku makuru mfite keretse niba yararangije ariko tukibana neza ariko ndakeka ntukiri umunyeshuri ni umunyeshuri muri nursing science hano muri kaminuza nursing science yaraje hano simbizi ariko nabonaga nyine afite iniforume y'abanasi so ni umuganga yenda oya ntabwo ari umuganga ntabwo yaba ari umuganga biyobe ubwo arakinga arafunga aragenda dusigara mu nzu urumva kwari ukumirwa wari wambaye iki wowe so nari nambaye bisanzwe aga tisheti n'ikabutura gutya abana nabo bari bambaye icyo bakobwa bo bari urumva abantu bari baturutse hanze igipangu bari bambaye bisanzwe ibintu by'amakanzu gutyo bari bacyambaye bari bacyambaye ubwo musaza twabaye aho ngaho urumva cyari igihe cyo gutekereza wenda na reaction agiye gukora ubwo twitegereje so urumva wari umwanya wo kwibaza ibintu byinshi habanje kuba kwibaza panike gatoya ariko nyine umuntu agera aho agatuza agatekereza akavuga nk'igiki kigiye gukurikira ubwo ngiye gufesinga so twategereje nk'iminota nk'icumi gutyo yari yamurangije guhamagara polisi ubwo nyine nizo zahageze na ubanza hari harimo na n'umuntu ukuriye umurenge executive sinibuka neza ntabwo nari muzi isura ariko baje kumbwira ko yari ahari inzu y'umugufi winzu yesi
kwisura wenda yiwe polisi yaje nk'abangahe aje babiri ni imodoka ya pandagari oya urumva imodoka ya pandagari ntabwo yinjiye mu gipangu ntabwo nari mbizi nabimenye nyuma sohoka barakomanga so urumva baraje bakiza twarabumvaga hanze so urumva twagerageje gufungura nyine amadirishya baje tubareba urumva bo bumvaga ko bagiye gukomanga nyine bakinjira kandi namenya atari yababwiye ko twa imfunguzo so baramubwira ati bakomanze aravuga ati oya ati ninjye ufite imfunguzo yaje azanye nabo araza arabafungurira nyine barinjira hanyuma so kwari uko kubaza ibibazo bike witwa nde gutyo amakuru makeya so baravuga ati rero kwambara ipingo nyine tukagenda ninde ubu niwe wambaye ipingo of course neza kandi abakobwa ntabwo bari kubambika ipingo bari bazanye n'ipingo rimwe urumva ntabwo bari bazanye urumva aho ngaho nta kubaza ibintu byinshi icyo bababazaga wenda n'imyaka n'amazina ho gake ubona ok ntabwo bari bagize cyane wabonaga bashishamo bagaseka uretse njyewe nyine wari karumeye yawe amashuka barabijyanye oya ntacyo uretse ifoto bafatiye aho ngaho nk'imwe cyangwa ebyiri mu cyumba nta kindi kintu bigeze bakora washinjwaga iki sitasiyo yari irimo iki n'iki dosiye nyine icyaha ko ari ukuvuga ngo gusambanya umwana utagejeje imyaka hanyuma ubwo icyo ari gikurikiye nyine ni ukujya mu bugenzacyaha uwo munsi wahise ugenda urafungwa urumva uwo munsi nageze kuri RIB urumva mpageze barambaza urazana umwavoka kuvugire cyangwa urabyikorera so kubera ko natekerezaga ko kubanza nategereza umwavoka bishobora gutinza dosiye kandi nashaka guhita va mu buroko so ndavuga reka ibi mbyikorere wenda izindi sitepu umwavoka azene telefone ariko reka nikorere ibi ngibi ndisobanura bisanzwe birangije nyine nari nzi ko batandekura nubwo uwo mugenzacyaha rimwe na rimwe yacishagamo nyine akambwira wenda nananirwa nko gusubiza akantu gatoya akambwira ati wenda nk'urugero akavuga ati umudugudu utuyemo urabona umuntu w'umunyeshuri uri kwibuka umudugudu hari ukuntu biba bigoye akambwira ati umudugudu natekereza nkumva ndi kuwubura bati ok ubwo iki nacyo kiyongeye mu bituma ngufunga nyine umwirondoro wawe ntuzi neza ariko byageze aho nyine nta birumvikane cyaha abandi byari bigoye ko nahita nta none se waje kurekura ute so urumva nabayeho ku munsi wa mbere ndaramo umukobwa nyine yagombaga kujya gukorerwa amatesite kwa muganga n'ibiki n'irindi perereza wenda abo bashaka gukora ntaze so ku wa kane ubwo nari nageze muri gereza ku wa mbere nimugoroba so ku wa kane rero nibwo nagiye kuri pariki k'umushinjacyaha ndiregura ku byo bambaza ndabisubiza ku wa gatanu rero nibwo bavuze bati turabonana muri dosiye nta kintu kirimo kigaragara gihambaye so bandekura by'agateganyo aze ni iki cyatumye uriya muswa akeka ko wagusambanya bashiki ok simbizi ntabwo navuga ngo niwe ubizi wenda ku mutima we ariko umukobwa mukuru muri inshuti turi inshuti gutyo reka nayo kuvuga ngo gutyo reka tubigire byihariye hano umusheri wawe akavuge mu mvuga yenda z'abakiri bato umusheri se buri kopine wawe simbizi wenda byazaba mu minsi iri imbere nawe ariko hari sitepu zigeze zibaho sitepu se sitepu buriya navuga ngo sitepu ntiwavuga ngo byatangira byajya sinzi ntabwo wavuga ngo hari sitepu iyi n'iyi sitepu iyi n'iyi ni inshuti yawe yihariye ok
sinzi inshuti yihariye ntabwo navuze ni inshuti n'undi yazakaba inshuti gutyo bisanzwe cyako mu gihe ataramenye inshuti yawe of course ni inshuti yanjye kuko umuntu w'umuturanyi so ntabwo ari igitangaza ku inshuti yawe ubu se ntabwo numva icyatumye uwo musore abigenza gutyo kuki yaje agakinga kuki yahuruje kuki so urumva imenase kuri bashiki be so niwe wasubiza icyo kibazo neza ngiye kumusubiriza nawe mugoye ariko niva muri gereza icyo gihe kwa gatanu twarahuye mu masegonda make twavuganye so yarambwiye so sorry ni overreaction nakoze narahubutse so ariko ntabwo nashatse ko ampa ibisobanuro byinshi narabyore numvaga nashaka kubyumva of course yansabye imbabazi ariko mu gihe gitoya kuko ntabwo yashaka ko tuvugana byinshi kandi numvaga nta leta yari kuvugana njye nta muntu namubabariye nakora iki ni ukumubabarira tu buri muntu arwana n'ibye nta ntabwo najye kuvuga ngo ndacyarwana ariko mushiki we yanditse ibaruwa avuga ko nta kibazo cyari cy'umwana so urumva ibyo byose byabaye njye ntahari nanjye narasohotse ndabibona gutyo so nicyo kintu cya mbere banyeretse arambwiye mushiki we yanditse ibaruwa barayinyereka mbona banyinyohereje kuri telefoni so ndayisoma gatoya ariko nawe naje kumubaza nyuma arambwira narabikoze yambwira uburyo yabikozemo so ndavuga so nawe ndumva yari ari kurwana n'ibindi igihe nanjye nari mfunze ubu se amasomo urayakomeza nta kibazo amasomo ndayakomeza nk'ibisanzwe ni ugusoma bisanzwe bya buri munsi urumva ntabwo turi kujya muri classe cyangwa dukora iki ariko nta kibazo kirimo amasomo ndayakomeza urakomeza burakomeza ariko iyo ukiva hari ahantu biba bigoye ntabwo mu mutwe bumeze neza ariko urumva ari igezeyo ku wa gatanu uvayo ku wa gatanu ariko ushobora kumva iyo minsi ari mikeya ukavuga uti ni umunsi wo muri gereza hari igihe ari nk'iminsi nk'ishanu munsi ahantu ntuzi isaha ntuzi ngo mugeze ryari sawa ubuzima ni ubutaka bumeze gute buba bukomeye mwararyaga urarya igikombe kimwe cy'impungure mu masaha makumyabiri n'ane igikombe murakinywa mu gitondo ariko ni cya gikombe nawe nyine cyo muri gereza muri benshi sibwo nakubwira ngo iki so bishobora kuba byarakubitanye n'uko nasanze inkiko zidakora urumva abinjiye ni ukwinjira gusohoka bigoranye niko byari bimeze bari benshi navuga ngo iki ku buryo burenze kamera ku buryo no kubona ahantu hagarara byari bigoranye rero iminsi n'amazina yari igoranye yenda hari ibihabamo ibere cyangwa ibindi mibu ibikoko byo ntibyabura urumva ahantu hari abantu bangana gutyo isuku yaho iragoye so nyine n'iyo gereza ntabwo wavuga ko yubatse neza ni iyi nzu ubona ko isa n'aho ishaje simbizi igihe bayubakiye so rero ikintu cya mbere kibamo ni ibihere ariko buriya ntabwo muri gereza ushobora kuvuga ibihere bakagusiga iyo bazita drone kubera ko nyine bavuga ko ziba ziri gutwara amaraso nyine so urumva baravuga ati abantu bari muri drone cyangwa mbonye drone ashobora kuhagera bavuga igiheri nyine buri wese ashobora kumenya ko ari gukinje ariko umuntu wamenyereye ni drone ni ryo jambo bakoresha imvungure bazita inkoko igikoma ni ibisanzwe ntabwo bavuga ngo terime nyine buri wese avuga ko ariko nta terime yihariye bavuga ngo igikoma bamwe bashobora kuvuga ubuyi abandi bakavuga iki kwihagarika se byagendaga gutuma hajyagayo ugomba kwirinda kunywa ikintu ngo utajye kwihagarika
Nayo kubera ko haracyabamo ikidobo mu imbere. Eh oya. Ntigishoboka. So we hagarika nyine kabiri ku munsi. Mu gitondo byuse hagati wenda ya saa 11 n'igice wenda na saa 12 n'igice cyangwa saa 1 gutyo. So na saa 11 za nimugoroba muri ayo masaha. So urumva nyine ugomba kuregera uburyo ukenera kujya kwihagarika ibindi ushobora gusaba uruhushya ariko ruragoye kujya ngo uruba koga navuye buriya ntaroga imisi ntaroga utaroga imisi ntago nari uretse kuvuga ngo uri yaranja nk'umusore nyine ukarabe igice cyo hejuru ukarabe mu maha so byari bigoye nagezeyo ngo boze ku cyumweru so ubwo mpagera ku wa mbere ubwo kongera koga byari ku wa gatatu so ku wa gatatu sinzi ikibazo cyabaye baravuga koga ni ku wa kane nabwo ntiboga nubwo ntari mpari nagiye kuri parike so ndagaruka nsanga ntibaroga so nahavuye abantu bataroga so simbizi igihe bogeye ariko njyayo nta mwanya nigeze mbona baduha ngo tujye koga ubwo nta koga nta kwiborosa oya kwiborosa buriya urumva iyo ukibyuka cyangwa icyo gihe saa 11 so kwiborosa biroroshye byari ukiborosa gatoya bikarangira ubutabera wahawe ubufata ute kuko kirakomeye ntabwo cyari kubaho gutyo gusa ngo kirangire nkurikije uburemere amategeko agiha ariko se porosesi y'ubutabera gufatwa kwawe kugira kubazwa gufungwa nyine iyo ushe kuri rezilita ni byiza uhita uvuga ni byiza nyine nta kindi wakongeraho kuko gutekereza ko ushobora gufungwa imyaka 20 na cyangwa burundu so ntabwo ari ikintu cyoroshye iyo rero ubonye ufunguwe na it's okay na nyine uravuga gushima imana gusa bibaho iyo ukigiye urumva iyo umuntu atarafungwa akigenda yumva nyine ni umwere nyine so ntabwo aba bitekereza so ariko iyo ugeze muri gereza buri umwe akaguha sitori ugasanga hari uri hariya wenda uri kuri risike zo kujya gufunga iyo myaka kandi bikwibwirira gutya ati nta cyaha nakoze undi akakubwira ati byagenze gutya dore bigenda gutya hari undi byagenze gutya so uhita utekereza ko nawe anytime wagifungirwa kandi urengana so sinzi n'undi muntu umwe wigeze kunyibutsa arambwira ati ibintu byawe rero ntabwo ari byiza ati statistike ziriho sinzi niba azifitiye ahantu zanditse ntabwo ndabisoma arambwira ati 80% by'abantu bahamijwe iki cyaha ni abera ariko barakora uburoko so urumva iyo statistike nta muntu utakanga so naravuze ni nanjye byangwirira gutyo so urumva nta kuntu icyoba rero kitazaniye ikikanga mbara abakobwa nta n'umwe mwararyamanye n'umwe oya nawe niyo mpamvu ntari mfite ubwoba so ariko byabaho rega ntago ubutabera cyangwa wenda amategeko sinzi ibyayo cyane ariko ntago kuba uri umwere bivuze ngo kuko uri umwere so n'ibimenyetso wenda wagiye wovakaminga usubiza neza cyangwa ugatsinda cyangwa ntibigufate so bishobora gufata umuntu kandi nta cyaha afite cyangwa ashobora kuba afite icyaha ariko ntibimufate akavamo so ubwo rero niyo mpamvu nyine icyo kintu kitari bubure so naho tugarutse kuri icyo wenda cyo kuvuga ngo ubutabera bwari bumeze gute icyo nabashije kwigamo ni kimwe so ushobora guca mu bintu bikomeye kandi uzira ubusa sinzi ukuntu wenda byazihuta n'iryo perezida cyangwa n'iki ariko nita iyo umuntu yavuga ati buriya yamfatiye runaka cyangwa uyu yafashe uyu nguyu so ushobora ibyumweru bibiri cyangwa iki mu buzima bubi kandi nta kintu wakoze so ariko ubwo niba ariyo process so nta kuntu wabihindura ariko navuga ko njye ntago nabyakiriye neza process ukuntu bikorwa kuko umuntu nyine aba muri ubwo buzima butari bwiza kandi bitakagombye uravuga ko buriya process y'iperereza yagombye gushaka uburyo yakwihuta mu gihe umuntu afunze niba yakwihuta so nabonye hari ibyaha wenda ngo batakwemera kukwemerera wenda bagakora iryo perereza uri hanze wenda simbizi
ariko nyine so umuntu ashobora gutakaza icyo cyumweru nk'uko nagitakaje muri gereza cyangwa bikiyongera ku bintu by'ubusa biri aho ngaho so ntago rero biba ari byiza urebye ya asante rero ubwo tunaguha pole ariko oya ubu ngubu umeze neza so urebye biba bigoye nubwo nivugaho ku ruhande rwanjye ngo biragoye ku babyeyi byari bigoye so ku nshuti zanjye byari bigoye ku bandi bantu bo hirya bari banze wenda hari n'umuntu utanze wavuze ati ibintu se bimeze bite so kuko iyi nkuru amatitre nagiye mbona hanze nta kuntu atari gukabye ariko n'ibisanzwe abanyamakuru bashaka inkuru zisomwa ashobora no gushyiraho titre imeze kuriya wenda hasi muri content nta gihambaye kirimo ariko nyine wabonye nk'iyo titre ntabwo yamuva mu mutwe so biba bigoye so ariko umuntu abicamo umuntu arijya aca mu bintu bikomeye kugira ngo yige akaza kugaruka mu buzima busanzwe so ameze neza tubonanje asante rero asante namwe murakoze namwe ndabashimiye so wenda tuzahurira mu bindi bintu no mu bindi biganje so nawamenya bizaba ari ibintu bikomeye kuko twategereje imyaka myinshi tumaze guta myinshi so ariko buriya bizagera aho bikunde courage courage yeah. Urakoze cyane so